Shuri riharangwa, bakavuga ko bisaba ko abana bakora ingendo ndende cyane bajya gushakira ubumenyi ahandi. Biteye ubwoba pe, biteye ubwoba ku buryo twifuzaga yuko Cyendajuru niko kagari gasigaye muri uyu murenge wa Giheke kadafite ishuri na rimwe, yaba iry'incuke cyangwa iribanza. Abana baho bakora urugendo rw'isaha irenga bajya kwiga ku rwunge rw'amashuri rwa Saint Augustin ruri mu kandi kagari kitwa Giheke. Gereranije muri Burembo ugera Intura, ntibyabura kubafata isaha imvura yaguye. Mbona ukuntu abana baho bajya bagenda, mbona bagenda amajoro, ntabwo bagenda rimwe n'abandi. Ubwo baturuka ahantu bita muri Burembo, muri Musoro gutyo, ni umudugudu waho uri Musoro, noneho bakajya kwiga Intura, bakajya kwiga Intura. Ubwo rero abo bana abandi bakajya kwiga Igiheke. Iyo abana bahagurutse bagiye kwiga, ababyeyi babo imitima isigara ihagaze, by'umwihariko abo mu midugudu ya Burembo na Kabeza yitaruye indi cyane muri kano kagari. Zuba bwo burumva umwana aterura undi, abakuru baterura abatoya, ariko mu mvura buri wese burya yirwanaho, nta mukuru nta mutoya, buri wese aba ari kwirwanaho. Ubwo rero habayeho ko babona icyo kigo bakakibona, noneho kikababera hafi, nta mwana uragwamo ngo twumve ngo hari umwana womotse umugezi agwamo, byatubera byiza. Nyuma yo kubura uko babigenza, incuke babaye bazishyize mu biro by'akagari ku batuye hafi y'aho kubatse. Iki kibazo kandi cyongera gukomezwa n'imiterere y'uyu murenge udafite umuhanda n'umwe ukoze, ku buryo bisaba mwarimu wabo kubiherekereza akamenya ko bageze iwabo mu ngo, cyane cyane iyo imvura yaguye. Ari uyu muhanda se, umuhanda se ni uwuhe? Ari abaca mu muhanda nawo ntawo, ari abaca muri iyo migezi bagenda bomoka, byose ni ibibazo da. Ubuyobozi muri aka kagari ka Cyendajuru buhora mu mwitozo wo gushakisha abavuye mu ishuri, nk'uko twabihamirijwe na Shimimana Noel uyobora akagari. Uyu mwaka ushize, muri uyu mwaka uyu dutangira w'amashuri, twari dufite abana 36 bataye ishuri, ariko bose twarabagaruye nubwo byatugoye. Iki kibazo kijyanye n'uko abana biga kure si ubwa mbere tukigaragaje, dukunda kuba tukigaragaza kenshi, haba ku murenge, haba mu gihe cyose habonetse uburyo ki tuganira n'inzego zidukuriye, tugaragaza iki kibazo cy'intera ndende abana bakora bajya ku bigo by'amashuri. Akarere kavuze ko mu kagari ka Cyendajuru hazajya ishuri muri gahunda ihari yo kubaka amashuri mashya yandi hirya no hino mu karere. Dukuzumuremyi Anne Marie ni visi meya ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, unafite mu nshingano amashuri. En général, mu karere ka Rusizi hari amasite agera kuri 17 tubona ko ashyizweho amashuri mashyashya byarushaho kugabanya ingendo abana bakora. Rero n'iyo site y'akagari ka Cyendajuru nayo irimo, kandi mu byo twahaye nyakubahwa minisita, ibyo nabyo twabitanze muri raporo. Akarere ka Rusizi uyu mwaka ushize kubatse ibyumba by'amashuri bishya bigera kuri 700 n'ubwiherero 1600. Ni kubaka ayo mashuri mashya 17 kazaba kagabanyije umusonga, kuko hari n'andi mashuri nka Groupe Scolaire Saint Bruno yagaragaje ko ubwinshi bw'abana afite bwakemurwa no kubaka ibindi bigo bishya. Si ukuvuga ibyumba bishya, ahubwo ni ibigo bishya. Gahunda ya leta ni uko muri buri kagari hagomba kujya ishuri nibura rimwe, kugira ngo abana be kugorwa n'urugendo rurerure. Theogene Twibanire i Rusizi.